Uyu ni Uwamwiza Angelique uvuga ko afite umwana ufite imyaka 8 ariko akaba pima ibiro 10 kugeza ubu ngubu akaba yaramujyanye kwa muganga inshuro zirenga 8 zose ariko kwa muganga bakaba barabuze indwara. Uyu mubyeyi ibi ni byo dutangariza. Ikibazo mfite ni ikibazo cy'uburwayi bw'uyu mwana. Uburwayi amaranye igihe kirekire nanjye ntajya nsobanukirwa n'icyo arwaye. Njya kwa muganga batimyiteho bwake bakambwira tugenda umugaburire neza nkabikora bwake umwana akarushaho kumera nabi umwana akarya akajya aryama n'iminsi ibiri atari yabyuka noneho nza kubona ko bitari ikibazo cyo kuvuga ngo ni imibereho mibi gusa ahubwo afite n'ikindi kibazo umva umwana w'imyaka 8 kuba afite ibiro 10 kandi hari igihe mu minsi ishize yari afite mu biro 14 ukabona byongeye bugacyukonye umwana ukabona wakongera ngo amere neza ntakagira ushaho kugenda akaba magufwa nk'ubu uyu ni umunsi wa gatatu yihagarika ibintu bikazamo amashyira ndimo hari n'igihe ntanabibonaga nkabona mu ikabutura kandi ubuzima bwe no kubaho yambaye pampersi nta kintu yakubwira nabyo ni ibintu bigoye kuvuga ngo umwana ungana gutya imyaka 8 kumubonera pampersi buri munsi buri munsi bari bambwiye ngo najya kumucisha kuko abadokiteri nabo basigaye babireba bakabona atari ukuvuga ko hari ikindi kintu ahubwo barambwiye ati kumucisha muri sikaneri kareba ko hari indi ndwara ishobora kuba imurimo twe tutajya dushobora kubona kuko nimba mvuye uyu munsi nkagashira ukwezi kumwe nkasubirayo bakabona n'ubundi nta gihinduka hari no kuvuga ngo yenda ni imibereho mibi kuko ubu nta kintu nakora ntukubaho ubayeho usaba nta kintu wakora reba uko nirwa muhetse nta hantu wamushyira. Uyu mubyeyi kandi akomeza yifuza ko uwaba afite umutima ufasha yamufasha ngo kuko uyu mwana bamutegetse ko yajya kumucisha mu cyuma ariko akaba nta bushobozi afite ngo bityo rero umuntu waba ufite umutima ufasha ngo yamurengera akareba ko uyu mwana we yajya kwivuza akaba yakira. Nta bushobozi mfite ntabwo nigeze njyayo hashize n'igihe kuko numvaga nta bushobozi mfite sinigeze njya no kubibaza ariko ubu ngubu yatangiye kugira ikindi kibazo akaryamo iminsi ibiri ntabyuke icyo kureba ukabona muri pampa yihagaritse ibintu bitari inkari ntangira kuvuga ni ikibazo nuko ameze ubu ni amagufwa ni nk'aho mba mpetse umutwe mfite nomero 0781 75 66. Uyu mubyeyi kandi avuga ko afite n'abandi bana bavindi imwe n'uyu avuga ko ubuzima bayemo bukomeje kumukomerera ngo cyane ko nta kintu na kimwe yabasha gukora uyu mwana ngo ahora amuhetse mu mugongo ndetse kandi akavuga ko ubushobozi bwe ngari nabwo ari hahera asaba uwaba afite umutima ufasha ngo kuba yamufasha. Iyi nimero kandi yatanze yifuza ko umuntu wagira icyo amufasha yamwohererezaho amafaranga ibaruye ku izina Umwiza Angelique. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Turi kumwe n'Imana Alexis afite ubumuga bw'ingingo akaba yaravukiye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Nyagatare umurenge wa Nyagatare akagari ka Bushoga. Ababyeyi be ngo baje kugirana amakimbirane ndetse baza no gutandukana mu gihe uyu mwana yararangije amashuri abanza ndetse yaratsinze n'ikizamini cya leta kimwemerera gukomeza amashuri yisumbuye. Gusa ngo bitewe nayo makimbirane yo mu muryango uyu mwana yabuze umurihira amashuri bituma afata icyemezo cyo kuza kwisunga bene wabo batuye mu murenge wa Butaro w'akarere ka Burera abari hakomereza amashuri. Aha muri bene wabo naho ngo baje kumuha akato bituma afata icyemezo cyo kujya kwikodeshereza ku buryo ngo kuru batunzwe no gusabiriza kugira ngo yishyure icumbi ndetse abone n'ibikoresho by'ishuri. Ubwo twaganiraga nawe tumusanze ahacumbitse yatubwiye uko byagenze ndetse n'ubuzima bayemo. Ukuntu ikibazo cyatangiye cy'ababyeyi amakimbirane yavuye mu rugo papa wanjye na mama. Papa yarakora ku ruganda rw'amakaro East Africa. Ubwo ngubwo amaze kuhakora ubwo ngubwo aza kugira icyo aza kubona amafaranga biba ngombwa ko ashaka undi mugore ku ruhande. Ubwo rero nanjye nari niga mu mashuri abanza primaire mu wa gatandatu. Ubwo ngubwo nkora ikizamini cya leta ndatsinda kubwo kubura amafaranga mpita monza kwiga nayine bitewe ikibazo cy'amafaranga cyabayeho. Ubwo ngubwo mu kuzina aha mvuye
mu burasirazuba bisa nkaho naje ngana imiryango biba ngombwa ko ubushobozi imiryango itanyitaho mbasha kugira iki mbasha kwikodeshereza ubu ngubu mbayeho ngenye mbayeho uko mbayeho ubonye cyo kuma arama nkabasha kuramuka nkabasha kubaho mu gitondo nkabona ubujya ku ishuri nubwo yabayeho mu buzima bugoranye gusa ngo yakomeje kugira ishyaka n'umwete byo kujya ku ishuri dore kubageze mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye ariko ngakabagorwa cyane no kubona ibikoresho by'ishuri bigatuma atiga neza kibazo mfite size ngezi yuko natabasha kubona inkunga muri leta kandi abandi inkunga bageraho simboni nimboni ibikoresho byo kujyana ku ishuri mbese mu kwiga kwanjye harimo imbogamizi bitewe n'ubuzima bugoye abayemo hakiyongeraho no kuba afite ubumuga uyu munyeshuri arasaba ubufasha bwo kubona ibikoresho by'ishuri ndetse n'ibindi by'ingenzi kugira ngo ashobore kubaho ndetse no kwiga neza yifuza nasaba ni uku buryo nabona ibikoresho by'ishuri leta ikanyitaho nanjye nkabo umuntu ufite ibikoresho by'ishuri natabanjije ku buryo nabibora kugira ngo njye nsiba nimbona uburyo njya ku ishuri abandi bakansiga mu masomo bamwe mu baturage bazi imibereho y'uyu munyeshuri baravuga ko abayeho mu buzima bugoranye cyane bityo nabo bakaba bamusabira ko yafashwa haba ku bijyanye no kubona ibikoresho by'ishuri ndetse no mu buzima busanzwe ubuzima abayemo ntabwo ari bwiza impamvu atari bwiza inzabamo ntabwo ariye arapangisha kandi gupangisha kwe ayo mafaranga ni inkunga bahawe n'umuntu w'umugiraneza utambuka uwo ari we wese ubwo nariyo mpamvu mbabwira ko atabayeho neza ubuzima bwe n'uwo gufashwa na buri umwe wese uturutse impande n'impande umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Butaro Bwana Kayitsinga Faustin avuga ko uyu munyeshuri bamukoreye ubuvugizi kandi ko bagerageza no kumufasha ku bijyanye n'ibikoresho by'ishuri gusa ngo bagiye kureba uko bakomeza kumufasha ndetse no kumwitaho kurushaho twamukoreye ubuvugizi kandi ubufasha turabumushakira haba ku ishuri na hano ku murenge arafashwe igihe atugereyeho agasanga hari ubufasha turamufasha iby'imibereho twari tuzi yuko abiwabo ariko ndabaza ku ishuri aze tumuganiriza turebe niba hari icyo twamufasha akambwira feri sosiyal ahubwo tumutumeho azaze twumve ibyo bibazo dusobanuriye icyo twamufasha bitewe n'amakimbirane yabaye hagati y'ababyeyi be kuri bavuga ko batandukanye bikaba byaratumye atiga neza hakiyongeraho no kuba afite ubumuga aha niho turi kumwe n'Imana Alexis Ahera asaba inzego z'ubuyobozi ndetse n'abagira neza gukomeza kumuba hafi kugira ngo ashobore kubaho ndetse no kwiga bityo agire icyizere cy'ejo hazaza Gasto Nirembere BTN TV Metre Munyentwari Jean Maurice wunganira Allen Michael Becky ari nawe nyirivira Gorilla Limited yabwiye BTN TV ko Allen Becky ari umunyamerika waje mu Rwanda akajya mu Kinigi yifuza gushora imari ye mu kwakira ba mukerarugendo ari naho hehuye na Iradukunda Gilbert amusaba kumufasha nk'uwari umunyarwanda kandi asanzwe akora mu mahoteli yaraje mu Kinigi ahura na Gilbert Iradukunda asanga Gilbert asanzwe ari umuntu umenyereye byo gukora mu mahoteli aramubwira ati reka dukorane ubumenyereye y'amahoteli kandi nshaka gukora business y'amahoteli wamfasha cyane ko ngenda kunda kuba ntaboneka cyane ariko wamfasha bagirana amasezerano yuko Gilbert ari general manager ni umukozi nk'uko tuvuga MD nk'uko tuvuga HR ni umukozi wa hoteli ubwo bibyanditse muri aya masezerano nk'uko bigaragazwa mu masezerano uyu Allen Becky yahaye Iradukunda 126,000 by'amadolari ya Amerika ni ukuvuga asaga 1,226,000 z'amafaranga y'u Rwanda ngo atangire business gusa ngo basezerana ko azajya mwishyura mu myaka itanu noneho nawe akaba yahabwa imigabane ingana 50% bityo bombi bakabona gufatanya iyi vila yakira ba mukerarugendo nyuma y'aho Gilbert amaze kumwishyura amafaranga yose yashowe nubwo ngo ayashowe nyirizina asaga 250,000 by'amadolari ya Amerika gusa ngo Gilbert yaje kunanirwa kugaruza aya mafaranga arirukanwa kuko imyaka itanu yashize nta n'10% ry'amafaranga yashowe rigarujwe aricyo cyatumye Allen Michael Becky amwirukana mu nshingano amusimbuza Andrew Alexander Crossan ndetse na Lisa Tega Iradukunda Gilbert atangira imanza ubwo avuga ko kampani ayifitemo imigabane bumvikanye ko nubwo ari umukozi
ko giye kuraninga hotel ya Biragoriro ko mu myaka 5 giye kuza hotel niramuka yungutse ku buryo ayo yashoyemo agaruka urumva azaba garuje igishoro cye kandi na hotel igihari ko muri hotel ye azahitamo hamo muri ya company azatamo hamo imigabane ingana na 50% akabona yuko amafaranga kuri konte arasohoka bidafitwe justification akabona ko amafaranga yagiye ahaje berimo ngo aguru butaka ngo butaka ntabwo ari kubona yiyemeza guhindura ubuyobozi bwa company kuno uburenganzira bwe nk'umunyamigabane muri company ni company ye azana abandi banyamerika harimo witwa Riza nitwa Andrew ngo bari bo baza kujya muri management ya company Gilbert baramwirukana noneho Riza na Andrew binjira muri company ndetse bajya no kwandikisha muri RDB nka ba manager director bashasha ba hotel noneho icyakurikiyeho nuko Gilbert yatangiye guhangana nabo urumva hari amafaranga amwe yagiye abura atarafite ibimenyetso hari ibikoresho byawe byagiye byibwa kandi byose byakozwe ari Gilbert ukibijera Gilbert atangira kuregana nabo bwa mbere abarega avuga yuko ngo bamwirukanye muri company mukandi ngo nawe ngo yifite bimigabane uku kurega kwa Iradukunda Gilbert ariko kwafasha ubusa kuko mu manza ebyiri yarezemo zombi yazitsinzwemo kuko atemerewe kurega company mu gihe atari umunyamigabane wayo nkuko bigaragara mu myanzuro y'urukiko rw'ubucuruzi rwa Nyarugenge ndetse bikaba byanasobanuwe na Maitre Munyentwari Jean Maurice we yareze asaba ko urukiko rutika ko abo bayobozi bacha bakapari bakurwaho ngo kongo bashizweho ngo mu byungute mu n'amategeko urukiko rwemeza ko atemerewe no kubiregera kuko ntacyo shinzwe muri company urwo rubanza rurarangira noneho Gilbert nanone arongera arega avuga ngo Allen yamwambuye share zize muri company none asaba ngo urukiko ngo ruhatire Allen ngo kumuha share zize ngo nkuko babyumvikanye ko zama 50% urwo rubanza rwaburanishijwe mu kigo rw'ubucuruzi impamvu tubivugaho byo nuko ni imanza zarangiye urukiko rw'ubucuruzi rurabisuzuma rusanga ibyo bumvikanye byose mu masezerano ari yarabyubahirije rusanga izo 50% yagombaga kuzihabwa iyo hoteli yunguka akagaruza amafaranga ye oro hoteli ntigize yunguka ngo nakubwiye ko iyo ukoze imibare rusanga nta na 10% hoteli yungutse basanga rero bya bindi byose we Gilbert akajya avuga ngo gusa mu hoteli ngo hoteli ngo nigurishwe ngo bagabane ngo cyangwa se ngo hoteli ngo nigire gute mutabaza mwe ati ntabwo Allen ategetswe kugurisha hoteli ye yayigurisha ku bushake bwe ariko ntabwo ategetswe kuyigurisha ibyo numvikanye byarakunaniye imyaka yaguhaye yararangiye rero nta masezerano yishe twagerageje kuvugana na Iradukunda Gilbert ku murongo we wa telefone n'ibyadukundira ubwo azagira icyo avuga kuri iyi nkuru tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha gusa BTN TV ikaba ifitiye kopi ibaruwa uyu Gilbert yandikiye Minisitiri w'Ubutabera akaba ni n'umwe nkuru ya Leta amusaba kurenganurwa akaba yarajuririye umwanzuro w'urukiko rw'ubucuruzi mu karengane nubwo Maitre Munyentwari avuga ko uyu Gilbert hari izindi manza yarezwemo na Allen Becky zijyanye n'imitungo ya Viragorira Limited yangije indi ikanyerezwa ubwo uyu Gilbert yari umuyobozi ibyo tukazabigarukaho mu nkuru ya citaha ibarushimwe biwe iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.